Shiri urasa neza. Mama naza kukubona. Nibwo ari buneka afite umusobanuro. True. Ahora sanza neza nk'igikomangoma kasi. Igikomangoma kasi Shiri kibe terehemo. Cyangwa kiyatu sane. Oya. Rasa nasarimo wi Madina. Nuko sugira ngo ndakubeshye. Nasishe ngo wowe nabona kusa nabaha bo. Kuki tabyo telefone se shede? Ubwo jewe abantu baranyumije. Umuntu maze icyumweru nkoze mariage. Ngiri muri studio yagoze mariage namuhereje invitation ntiyanwerera. None maze icyumweru ndi muri mariage nibwo ari kumpamaga. Ubuse tuvuga ko ashaka kunwerera? Okay. Tugira vuba rero banambwiye ko bari buhagera nko mu masaha ane kandi ndi kubona amasaha aburi minota wasanga bari hafi kuhagera. Shiri, nakuje kuzajya umfatira telefone tugitangira gutereta. None tumaze icyumweru kimwe dukoze mariage utangiye gufata telefone yanjye. Ushatse kuvuga ko n'ibindi byose twumvikanye ugiye gutangira kuzajya ubirenga. Dore ko ari urandeba iki se? Ntabwo ari amasezerano twagiranye aya ngaya. Yego. Biri mu mwazimi. Byiz. Abashitsi bari bahageze. Ah. Sawa. Yego. Yesa. Umva. Urumva ko umusaza wawe nako basaza bawe na mama wawe baje. Uyiranje. Uyiranje nje kubanza mbakira. Nsanga umaze kwitunganya neza. Nihagira umuntu ukunyuzamo ijisho ko hari ikibazo twagiranye. Uramba. Uranyumva? Ko utekereza si wowe mbwira. Nabasuhuje. Tarekeje. Ikari w'ubwo bwacu bishyashye. Muraho neza. Muramba. Amakuru. Amakuru meza. Ubwo murabimenyereye neza. Yego, nta kibazo ni ukuri. Ok. Naho ugana. Uraho da. Makuru. Makuru ni meza. Sabigira gutya. Kugara cyane keje. Kubere mu kumere. Nze neza na. Yacagamo na Levi. Turamaze ko amaze ko umusore pe. Yo no gore yaramwitayeho. Yo wewe. No ko hose to amone kumwe nawe ari ibintu byasa. Nago byasa rwose. Hanyuma murabona nyine twebwe turashyara abageni ari ibintu bimwe na bimwe tuba tugenza gake. Umukozi yaraje kumbwira ko muhari nanga ko tukomeza kwitegura mwicaye nta nurabakira. Ariko madamu nabinsize asa nkaho arangije kwitegura mwanyemerera nkagenda kumuza. Oya nta kibazo. Musa kwa wacu. Murakoze. Yego.
ntabwo urarangiza kurira se mva guruka aguruka tugende tubaye neza neza uraramuka hari umuntu mbigusubiriremo nk'uko ngiye maze kubikubwira uraramuka hari umuntu n'umwe ari odasi musaza wawe ari keze ari na mama wawe hari umuntu urabusaba ko twagiranye ikibazo njye nawe ntabwo turi buze gukiranuka utamwenyura banza umwenyura icyo gitangiye mukuru nakunda urumva ntafite impamvu koko nakoze mariage ntiwigeze untahira mariage urumva ntafite impamvu nyinshi siko nari gucikishiza amasomo twari turimo twandika igitabo ariko Imana ishimwe byagenze neza ndabona umeze neza Thomas mama Roma hari umwana wanjye urabakubwira turakomeye kandi tugukundana mu cyumweru kimwe umaze kungana gutyo bimeze bite biracamo ufite ibitamazina byanjye nawe ubundi se bigaro ndabona mumeze neza gusa murabizi sinabonetse mu bukwe bwanyu ariko nicyo kintu cyambabaje mu mutima naho nari ndi mu masomo nkumva ndababaye byagiye gushira hashize nk'icyumweru ni nka bya bindi by'iki gihe ngo uwo amazi uryame birashira byashize bitinze nuko ariko Imana ishimwe yabafashije nk'umudukoza isoni kwa mwarakoze umuryango ubundi wizihiwe umuryango mugari rero ibindi biraza nyuma ariko ntatinze twaje kubasura nk'umuryango ariko twaje nkokora zireba imbere mu bitwariro hari harimo imitwa hari ibiri mu cyumba hari ibiri mu gikari kugira ngo umwana yababwiye ariko nk'uko bigenda ntabwo waza utazaniye abana ituro kandi ukora ku nzoga nkuru y'umuryango uyu ni murumuna wanjye si we mwikorezi ariko abo umuhereza urabizi ko nta wundi wari umuhereza yari karire n'uyu waramutwaye keva asigaye abikora byose dutura umuryango urahaguruka uyimuhereze nibo batugenera Kevin kano kari buze kumva neza akabonye mama ndabashimiye nawe dasa merci rero bigaruka na karire nyuma yo kubaha iryo turo nk'uko mu muco wa kinyarwanda biri dufite irindi jambo kinyarwanda baravuga ngo imfura na se barangana njye batoranyije kurivuga ni ijambo rijyanye n'irage ry'umubyeyi umubyeyi wacu ngango yaratubabaje ibyo ntitwabisubiramo cyane ariko ajya gutabaruka yasize irage kandi irage burya riba ari itegeko hari icyo yavuze kuri mushiki wacu karire
icyo yavuze ku mubyeyi wacu, icyo yavuze kuri Kevin n'umuntu wanjye, hari n'icyo yamvuzeho, ariko uyu munsi reka tuvuge ku cyo yasize avuze kuri Kari. Uko rero iragere bari itegeko, si ntabwo biba byemewe kugira icyo wongeraho cyangwa ukuraho, niyo mpamvu nubwo tuzayisomerwa n'umunyamategeko wacu, ariko Kevin yaradusomera, hanyuma noneho tugakomeza tugasabana. Murakoze. Nk'uko umukuru wanjye Udasa bivuze, reka mbasomere irage rya papa nyine yageneye umuryango wabigaruka. Haranditse ngewe Ngango Stanislas n'umugore wanjye Konsore Mukarwego duhaye abana bacu Akarire Nadia na Bigaruka Jules impano ya Hotel Brotherhood iherereye mu mujyi wa Kigali. Iri mu kibanza numero 00080. Abatanze umutungo ni Ngango Stanislas Mukarwego Konsore, abahawe umutungo Akarire Nadia na Bigaruka Jules, abahamya ni Gaju, umunyamategeko basinye bose. Turabashimiye nka famiye Bigaruka, kubera ko mu by'ukuri iyo mpano itagereranywa muduhaye ntabwo amarangamutima mfite, numva nabona uburyo mbisobanuramo ko Brotherhood Hotel ni ikindi kintu. Mama, Imana ibampere umugisha, ni ukuri tuzababera abana beza. Imana ikomeze urugo rwanyu mama. Merci Audace na Kevin. Vita, where you see? Mfangunamu kiri. Mfawamba wali ukampasha tukoza rino vjombo vwavu. Shuma, utara virangis. Shama, ujanzaga sanga. Utara virangia, nani waya mhandijish. Kuri kanda. Awa kwa riburi mbenere mi? Vera suti. Nisani ya jovu ndi wambeni nyenga wana rakure? Asu mngavi, ugurande gabijende gu. Bijende gute? Shama, kwa tukwe seana tuliba arguesa. Iyo bankasa amafaranga hari inyungu ubona? Ah, inyungu mbona ariko ndakure. Wose iyo ucumye ubugari uko ugakomba umwuko wenyine n'isafuriya wowe inyungu ubona muri iyi. Ego ko mane wange. Shanago nari nzi ko bikubabaza pe guhera uyu munsi n'inzajya ncumi. Isafuriya n'umwuko ni ibyawe, si byo? Birambabaza rero ubimenye. Umva nyine nkubwire kugira ngo ndabumenye. Umva se. Basi haya mu nzu mfitemo fanta nabitse ejo bundi, reka nikuzanira uyimwe ubundi tube twibutse, si byo? Ah, ntiwumva se kaye kose se ndakoze nenda ya na Jesu nacho hafa kala abura arambeshe nese ubwo kuri gukora akazi kawe akabaye batangiye kumfasha kose. Oya, ni fanta suri kuyumva nabo nandi kubyemera ko uyinzanira rengo. Nuko nuko. Umva nyine gusoma ho vuba, uretse ibyo kumubira. Soma ho vuba, reka nzane n'ibindi biri mu nzu twa turayivuze.
niyo nari nabitse ejo bundi kwa sebukwe wa mabuja bacu. Eh kandi koko bi. Gira vaka nzane nibindi. Ni nawe inzara zawe zinjira mu mubiri zigakabya sikundi gutinya kubabaza. Ndabizi n'ubundi zinjira mu mubiri gusa buriya kuva twabana niwe muntu wazibashije ubundi no muri salo ntabwo bajyaga bazikora bazishyize ku murongo zaratotse kabisa. Merci chérie. None se iriya hoteli ejo bundi mu rugo baduhaye ko bayiduhanye n'ibyangombwa byose n'abakozi kandi weekend ikabivuyemo nta kuntu ejo twakitunganya tukajyayo twajyayo ariko ahubwo nakubaza ngo hari ahantu wari wakoze ikizamini ko ejo bundi baguhamagaye baguha itariki igomba kujya guhereraho akazi ese uzajya kubakorera cyangwa uzakomeza ukorera hariya muri iriya hoteli Brotherhood baduhaye? Of course birumvikana shiri nzakorera hariya iwacu ko nandi se nari nasabye ko nandi nari nakoze ikizamini cya accountancy nzakorera iwacu nta kibazo kuri Brotherhood Hotel. Okay rero ndumva nta za birantega dufite ejo twajyayo nta kibazo tukahasura tukareba n'uko hameze njyewe mfite n'amatsiko yawe. Ni byiza noneho ni byiza reka ejo tuzajyayo. Shiri urukumbabaza yawe ubusire ibyo koko mana we Rosi akira fanta yawe akira akira we fanta yawe yinywe aka kanya sura yinywe usiko nambaye imodoka nambaye imodoka muri uyu mufuniko fanta yawe yinywe ahubwo urakoze urangijije we oya gumara fanta yawe fanta yinywe reka nyine ngira gutya byihorere byihorere nakugira gutya wowe inywere fanta urakoze gusa we umva rero Niba udashaka kumutwikira muri uru rugo ngiye ngasubira inyakariro n'amaguru. Urabeshya umwika tutarajya mu mitsi mvuze ngo iki aho naguha ariko wampaye fanta uyimpaye ubwo nibyo byose nibyanjye ntibagirwe nk'uko wibagiwe nyakatsi mu gihugu cy'u Rwanda uranyumva neza wajya aho ngiye mwetsa amarisha muri bushya mwabakobwa muhaguruke vuba muhaguruke muri mu biki uyu mukobwa ejo bundi uri kuduha fanta iyo yarayinyweye iyanjye ndayinyweye none iyanjye ndayimuhaye ngo ayinywe asanga mu mufuniko harimo tombora y'imodoka ubwo se iyo modoka ni iyanjye niye cyangwa ni iyanjye ni njye munyamahirwe ngiye fanta yanjye wari wayibitse zana umufuniko turebe ariko iyo mureba televiziyo ngo mu mureba aho ibihe bigeze ni ukwicara kuri televiziyo gusa iyi tombora imaze icyumweru irangiye muri kurwana hano mupfu gusa mu kanya mwaminana imitwe n'abandi mbabazi vuba Simbora.
Waruzi ko ibyanjye na byarangiye bigaruka. Waruzi ko byarangiye. Ubu nibwo bitangiye, utagira ngo byararangiye. Nzaba nk'amazi mu mubiri wawe. Ubyangu byemera uzayanywa. Uzayarya mu biryo ndetse uzanayoga. Utagira ngo uriya mugore wawe uzamunungana, nabwo uzamunungana bigaruka. Ntabwo bishoboka.